Inshuti bakunzi ba The Future TV reka mbasuhuze mbifurize kugubwa neza aho muri impande n'impande nk'uko bisanzwe ndabashimira kandi buri gihe ko mudahwema kuduha akanya kugira ngo dusangire ibitekerezo ibyifuzo ndetse n'inyunganizi bakunzi ba The Future TV rero nk'uko mubizi ntitwahwemye kubereka ko umuntu witwa Nkusi Uwimana Agnes ndetse n'abatumirwa be akunze kwifashisha mu biganiro bye bipfobya bikanahakana jenoside mu biganiro bye bigamije kubiba urwango ndetse no gusebya no guharabika leta y'u Rwanda ndetse n'abayobozi bayo ko ari ibintu bahora birirwamo ari ibihuha gusa baba barimo kubiba kandi gukwirakwiza ibihuha n'icyaha gihanirwa n'amategeko akaba nayo mpamvu tutahwemye kubereka ko uyu mugore ari umunyamahano ari umunyamafuti ariko nk'uko mubizi ikinyoma kiratinda ariko bikanga kikarangira kigiye habona kikarangira kinyomojwe bikarangira umunyabinyoma agaragajwe agaseba aho rero nshaka kuganisha ni hehe bakunzi ba The Future TV ngira ngo nkuko mubibona hano kuri aya mashusho mu kiganiro Nkusi Uwimana Agnes yagiranye na n'umuheza ngo niwe witwa Bicahaga murabyibuka ko bashinjaga iraswa ry'indege ya Habyarimana bakarishinja ababirigi bakavuga ko aribo bayirashe ngo bakayirasira hehe mu gishanga cya Masaka nimwumve uko babivuze hano ngo navuze ko ngo ndige ngo yahanowe ngo n'ababirigi ngo ushaka kwitira ko genocide ngo yateguwe n'ababirigi nge navuze ibyunzi navuga ibyo nabonye ngo ibyo narabibonye n'amaso yanjye abiri nge nabonye uko byagenze donjewe imbunda yarashe indege Habyarimana ntabwo yarasiwe ikanobi nk'uko iyo raporo yamutsinze ibivuga ahubwo imbunda yarashe iya ndege yarasiwe mu gishanga cya Masaka mu rufunzo ariko ngiye kuri kwanjye nginzi ntabwiwe nuko nguko nuko indege aho yarasiwe araho ngaho ntabwo ukuri kwa raporo yamutsinze ngenda guhakanya uku gushinja ingabo z'ababirigi zari muri minuware ihanurwa ry'indege ya Habyarimana bakunzi ba The Future TV bihatse iki bihatse kimwe bavugaga ko ingabo z'ababirigi ngo naba complice cyangwa se ibyitso by'ingabo za RPF akaba ariyo mpamvu banashingiraho bashinja RPF kuba inyuma yo guhanura iyi ndege akaba ari nayo mpamvu banashinja RPF kuba imbarutso y'iki ya genocide yakorewe abatutsi kuko nyuma y'ihanurwa ry'iyi ndege nibwo hahise hatangira genocide yakorewe abatutsi ariko nk'uko mubizi rero bakunze ba The Future TV tariki ya 15 Gashyantare 2022 nibwo urukiko rusesa imanza urukiko rukuriye izindi nkiko nirwo rukuru mu gihugu cy'Ubufaransa rwashyinguye iyo dosiye irebana n'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana rwemeza ko iyo ndege yarasiwe mu kigo cya gisirikare cya Kanombe ikaraswa n'abaheza nguni b'abahutu batashakaga kusaranganya ubutegetsi n'ingabo za RPF yumvikane neza ko bakunzi ba The Future TV ibi byari byaranasohotse muri raporo yakozwe n'umugabo witwa Mutsinzi yaranamwitiriwe raporo igaragaza ko indege ya Habyarimana yarashwe n'abaheza nguni b'abahutu batifuzaga gusaranganya ubutegetsi na RPF inkotanyi bakayirasira mu kigo cya gisirikare cya Kanombe iyo raporo yaje kongera gusubirwamo n'umugabo witwa Trevidic Juge Trevidic nawe yemeza ibyavuye muri raporo ya Mutsinzi ibi byose bikagaragaza ko indege ya Habyarimana yarasiwe hehe yarasiwe mu kigo cya gisirikare cya Kanombe ibi bikabeshyuza raporo yari yakozwe n'umufaransa witwa Bruguière yashakaga kubyegeka hehe kwegeka ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ku nkotanyi kubyegeka ku nkotanyi nta yindi gahunda bigamije nuku hamya ko inkotanyi arizo zateye jenoside nibyo baba bagamije ariko mu by'ukuri ntabwo ari ukuri nk'uko n'urukiko rusetse imanza rw'Ubufaransa rwabyemeje kandi nk'uko tudahwema kubivuga ibi byose kuba ba Agnes bashaka n'abantu bifashisha mu gushaka gushinja RPF iyi ndege nta kindi baba bagamije ni ukugira ngo
bapfobye bahakane jenoside yakorewe abatutsi bayishakira ishingiro kandi banayishyire kubayihagaritse ariyo ya gahunda mbi ya gahunda ndende yo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi barimo aba bantu banyesa abangaba n'abambari babo barimo bababicahaga n'abandi bakunzi ba The Future TV rero nk'uko mubibona iki kinyuma cyabo ikinyuma cyatangiwe n'uyu mujije witwa Burgera akagisiga abari abasirikare bakuru mu ngabo za RPF akaguma kugihererekanya n'aba banyesi n'abandi mwabonye ko cyateshejwe agaciro mwabonye ko ikimwaro cyabafashe mwabonye ko batsinzwe ku mugaragaro mwabonye ko bamwaye uko ni kwa kuri tudahwema kubabwira uko ni kwa kuri tudahwema kubagaragaza kuri The Future TV kandi ntituzahwema kubigaragaza namwe mwabibonye.